Reka nongere nshimire byimazeyo wowe wakoze subscribe kuri YouTube channel bishya byiza. Niba ukunze inkuru tukugezaho ibiganiro by'ubwenge, ikinamico, inkuru zigiye zitandukanye, nta kindi kintu usabwa no gukora ku ijambo ryanditseho subscribe, ugakora no ku nkuru like na share, ugatanga n'igitekerezo ababyeyi baraho yewe baraho ashize ameza bera ariko tutajyayo gukora kuruza ukuntu ari ibitindi ko mwagize imana mukabana muvindi imwe umwe ajye agiye kwezi kumwe ndukunde aya da twebwe tugiye tugendera rimwe ntabwo ari iteka ariko none se wabandi bagiye wande se ko tuhana twenyine uretse umukozi wacu ndashaka kuvuga muri Kisoni yewe haraho yanyarukiye araza kugaruka uretse ko na hano mpamubereye da ibibazo byose bimureba wayimusubiriza rero cyane rwose ndetse ubwo ari wowe ntacyananira maze wumva ahubwo niko nibikunanira se ntibishoboka yewe ndabizi keretse umbajije mu rurimi ntazi ariko ye ngahitegure urabona ntakureba neza se nkwiteguye ati niko ye ndamurekeye isoni waduteranye twabyariye nicyo wabaza se urumva atari ikibazo noneho se waguteranya nanjye twabyariye umva nawe twarwana none se kubizi ubwo namurekeye isoni mwarwana ibi byari ukwisekereza gusa ariko si kuko yagihe ndamushaka ubwo adahari ubwo uramuntumaho si byo se umubwire urumva ariko kutavuga ndamubwire iki umubwire uti azaza ku cyumweru gitaha ndamubwira tuzaguhishire ariko ntubyibagirwe di oya di ntibishoboka sinshobora kubyibagirwa urumva nabyibagirwa ra noneho rero reka ngende Yose. Eh reka ngwerekeze ariko nta mugeza kure. Ntacyo ntacyo bitwaye. Ariko wibukire rwose. Oya sinshobora kwibagirwa bise. Ndagutumikira rwose. Muraba mukoze rwose. Ngaho rero. Ngaho. Ubuzima buragoye koko. Gasa
sana na mwe mare kuva nyimubona ariko we muratanyitayeho nimurekeye sana hoza mu kanwa gusa ibira mambo cyarusizana nacyo sinzi wakinterereje wanzari wakindogereye kandi sinyumva na gato ariko nizeye ko cyamvuyeho kimaze kubona ngishubije bari wacyanyandikiye ubuse bizagende bite nzapfa umuhungu na mwene mama twembi turabari ariko se hari icyo ahubwo ubu ngiye gukora uko nshoboye gasana mwifatire ariko n'ibintanira nzarekeraho po nzabyihorera nzategereza undi usa n'agasana cyangwa umuruta ariko cyarusiza nacyo po sinjye ishaka rwose na busa seko numva wivugisha nta mahoro Kuki wikanze aho sinatinze watinze koko bizi gasana waje gushaka gasana yaje se di yo yaje usanga nahari nawe mwahuye ashwe disi ntawe twahuye nako ntageze ngo mufate neza ariko yanze gutaha yishimye aho disi wa muzimana umva di ntacyo nakoze ndakubwiye yo yanze gutaha yishimye ubwo afite ubutumwa cyangwa yarakwamye niba aribyo ariko gasana mukwiranyira yewe sinzi wabuhenze undi cyakora ngiye mbona mu wasore nzi rwose gasana atagayitse wese ntubibona buriya se rutarusizana rusizana uryo ufite amaguru y'imitego kandi umenye ko gasana ari umuganga uhisemo birashize rega yewe yaba arije wahitagamo nange yaba arije wahitagamo wahisemo ndetse kandi wanyuze imitima y'abari ninde se cyakora ngiye numva gasana yabo wanjye rwose ariko nabwo mbona rusizana gukunda uzamukunde wa aha bibaye ko mbishaka ko ndetse cyarusizana wagica hano yewe ariko disi buraho ko kumuzizi cyane nuko ntagukunda yesi nyikunda na buhoro oya nukuri nuko ntagukunda urya rwose wenda buraya yakubera umugabo hakuze ukuntu warugira urakiza hano kidutera gihera wakirukana rwose kwihangana burya urukundo ruzageraho ruze yewe urukundo ruza nagende yo n'urukundo reka mbanze njye guhindura imyenda maze nze dutegure ibya nimugoroba ibindi turabisubiramo hatoya Nusizana azakora uko ashoboye
Yenza asaba imana uwo mugira nabazamenye kare na kintu. Ni rwose. Undi yaga kumenya ibyacu bimureba. Kandi babona umuzi mukishima. Aha na mumenye neko nari imana. Wazaga hari umuhungu nakuye gushakisha uburyo bwo dutsaragira. Ngo wakuyemo. Wese ko ukomeye. Ubwo rusizana yakuyemo shobora koko kuba yakora mu rurembo. Nawe nzi rusizana yakuyemo nge. Ubwo si nibyo koko. Ubwo nije nyine ndi mutima wawe. Wera usani wa usani roza usani nyangira kintu byo kirere niko mbira rwose ni cyo cyanyine gusa ariko umusirimu muzima nkawe aratukana kumugaragaro avuga ibitantamaka ariko wowe bagutatse kobera ko bagukunda ubu baraheho ukeni ukeni ufite muramaka kugubuka nuko mu kiso niki ni muramu muramu wande wose amaso naguha rewe ubyibwire ubu ntacyo mbona ngewe nazize ko kwicara ku ruhande aka none umpegere nakoreka mu jimbere Yabira komeye noneho ahubwo birashekeje eh nawe nshize abandi bahugurika Sibira kwicara na kwitegereje na kubonye eh nibyo erega nkano kugaragara hose kandi kagaragara neza uko guzantunga azaba kizimana usubije umugabo utambaye kandi eh mukuseta duwa mbere gibe naho bera mu birere eh uso umugabo ujundi amanatera abakobwa nkamwuje no gusuka akagaza bagakeza ndakubona ndumvuse urashinga koko eh nubundi numvaga amasaha nateganyije twengarangiye eh ubu numwanya w'ibintu bikomeye kumeye nk'iki bikomeye nkanje kandi ubundi wemera ko nkomeye Nkomeye kurusha imwe cyangwa imikwege ya telefone. Nkomeye nk'imikwege ya telefone. Yego bana. Bana barashenga. Yego yego. Ubwo nturamenya ko kugira umugabo ukomeye nkanjye ntako bisa. Aho unyuze bose bamutinya, abarebye bose bitaza. Ubwo se umugore we byaba bimumariye iki? Yagendera kuri icyo gitinyiro. Akagendera kuri icyo gitinyiro. Icyo ni kimero kikiyongera. Yego se umugore we gisimba nk'iki? Ko ya disi ntabwo ari igisimba. Wewe wewe ntabwo byumva buri. Umugabo ukomeye. Bura ntabwo byumva. Ngo ngiye ngo ya ntabwo mu byumva buriye. Umugabo ukomeye nk'uwo kandi nkanje. Yitinyisha mukanya agasabana mukani bisi muko bishaka. Eh, uko nkareba neza kagusekera nini? Kakureba Iyo kamwita gashi kwitaba. Ego, ese buryoze gutereka amaso. Harya ngo kubita gashi kwitaba. Ji, ana kugira gashi none uramabuye. Ah, nuko nkomeye nyime. Ubwo duwa. Ni nuko. Ubwo ni wowe abaye nyine. Ah, nuko nyine nkomeye na ubundi abundi jya yikomeye. Ngo byube se gena. Eh, kugira ngo bigere bite. Kugira ngo reke kudutesha igi. Eh, di ntabwo ari kwatesha igi. Sineza ko uyu munsi ntakazi mufite. Erega tugomba no gutembera. Eh, uranyibukije. Ejo bundi koko narose turi kumwe dutembera hano. Akaboko mu kare si mucyo. Noneho nukabye inzozi rero. Wiwe, tugatembera. Tutembera nawe. Kazi wanje. Mama rero. Utekereza rero natemberanye nawe. Eh, ukaza kunsura. Si ko ngukunda. Ndagukunda rwose. Ngo ngiye nawe twajyaye. Eh, ukazi wanje. Ukazi wawe. Eh, ukaza kunsura. Ndiki. Si ko ngukunda se. Aha, sindageze igihe cyo gukundana nawe meze nkawe. Kanje ndabizi urankunda kandi uzaza uzaza ndabizi nikimenyimenyi ningendura urasigara na gahinda reka ngenda ahubwo ndagiye ndabizi uzaza urankunda urankunda ndabizi urankunda ndabizi urankunda ukunda nyine nuko wihagaraho ntubibwire ego man mbega umusore ego rusizana abasore baragwira Mukeshimba ikiganiro cyanyu na Rusizana nagikurikije ubwo naringiye hari ahirya mu cyumba. Oje nabonye yakwamye mba nigende mba umwanya. Ubundi bitarasazera. Ariko aragukunda Rusizana koko. Nagende. Uzi ko acika imbaraga umureba nk'uko mara kubiswe n'umwuka w'inkono. Wagira ngo rutarasaze. Maze akagusingiza nk'Imana. Yewe burya numiwe. Atu yagukunze se wowe. Aha yankunda se te kandi nkunda gasana. Nange nkunda gasana. Nkunda gasana. Mambe Rusizana. Ndetse ko ntazi uko kimeze. Ewe ariko ko ameze neza ra. Ariko umvise ibigambo cyahuraguye burya ra. Kivuga neza mu bintu bimeze nk'ibisigo bicurikiranyije. Ah ariko burya ngo afite amafaranga. Najyane. Ah ariko kukwiyereka uko ari nicyo cyatuma umugaya koko. None se kwiyerekana uko ari kandi nabi hari uwabimushimira. Nyamara muri rusange Rusizana ni umusore mwiza vraiment. None bareka tugurane nguhe Rusizana nanjye mwifatire gasana. Urumva byashoboka? None se. Gasana uzajya umvurira abana? Umva se. N'ukuntu umukunda ntibishoboka. Rusizana nawe ariko ngo afite amafaranga. Ayo mafaranga nawe azayaguhe. Mbese ko utambwiye ibyaya baro yamugarukiye. Byagenze ukuburyo. Ahubwo izina ryo muntu nibagiwe. Rusizana koko. Cyori. Burya baro narayibonye. Nuko nyishira mu yindi bahasha ndayimusubize. Uratinya ukora bikora? Oh. Nayo se niho wa mwana wo kwa gasimba niwe wayijyanye. Yewe washakaga se kugera ku. Nagira ngo kinzi nukwe. Yewe. Ni njye wiyandikiye no kwibahasha. Kugira ngo kizamenye n'umukono wanjye ariko cyaranze akundi birakinshaka wikira kizajya nahandi aha umwaravuga zika
kandi gaparurera nyebye ngo baragwe bakitegeho gusabira ariko tuzi umwo urusaku rwawe uzitonde none ngo ngagenda batiriye turitegeso dusaba uhitonde none wowe bige gutyo umuyezi ngo yikora mujisha ahore utumuyezi ngo muyezi ngo yitonde yifu mugambi wawe si cyane uretse ko abantu baganira bishimye bagomba guseka yewe karasa nawe ishamenye rwose ari kumwe nawe nazo mbije isa niho ko nawe yewe nange nyamara ntijyanira kugusha neza umushyitsi mwere nkawe da nyine wabishobora da gasaza kuri igitega mu bahungu di kwateza abandi bakobwa ariko nawe tata nge nawe nyine kuvuga ni ugutaruka ubundi arinje gutumira muri kesoni ngo ku cyumweru gitaha azaze mu gukomeza kwa mushiki wanjye ndumva nta ngorane rwose ziri muri ariko gasa nagukunda ariko nanze uburyo bwawe bwo gutumira umuntu umwe gusa numvaga n'ubundi muzazana ariko rero ngira ngo nawe urabona ko muri iki gisoni ngomba kumunyuzaho byinshi byanjye mbese amagambo agira gishyikirizwa ese byarakomeye bigezaho oya nta gikomeye da kandi ubwo ntiwakwemera kuba muramu wanjye ibyo nasubiza si ibyo subiza murekeyeso kumva muramu wese mwembi ntimwaba ari umuwanjye icyarimwe ariko uzaza murekeyeso nako muzaza tuzaza ntakaruka tuzaza nta kibazo rwose tuzaba ari byiza rwose noneho rero ni mureke ntashye dore burije urakoze reka tuguherekeze nibyo wagiye tuguherekeze nyamara njye wumva bari reka rwose Nakomeze baherekeranye ariko murekeyeso nankuyemo koko kandi ariwe mutoyara ndabibona gasana ntazatinda kumusaba maze ntajya gusabwa ariwe mutoya agasana kandi wantwaye roho yewe nubwo murekeyeso nari mwene mama ntakwiye kuntwara agasana ngo nsigariraho cyangwa nsigarane cya rusiza nacyo kigorogoro pfu yamujyanye se ariwe gasana we asa ariko ubundi ko numva ko haba imiti n'inzara tsi hose ngiye kuzabaza rero n'amafaranga nzayatanga ariko mbone gasana ninderak ndi gitondo eh mwaramutse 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 ngwino yi eh uraho madamazi muraho neza ikoyi nibiki kuzindutse yewe nazindutse koko narefite ibibazo cyane nta mpamvu mbazindukiye biteye biti umva abantu barakundangiye ngo ushobora kuba utanga imiti ku Dikoye, yewe, ntabwo bakubeshye mbanduka ruhanga rwose. Iyi ni igihe barujya wumva. Wumvise? Umupfumu w'abana n'abakuru. Uwo basore n'inkumi. Yewe n'ibikwere n'amajijija simbi hano. Yewe, nanjye rero kugira ngo. Tugira ibindi guhumura. Igijishika. Yewe, hari umuhungu wantwaye roho. None arashaka kuza kuri mukobwa. Umuhungu. Ibyo rero iyo mbitekereje nenda gusana. Ibyo ni nk'aka kanya kuri jyewe nkubize mbese ubundi harya witwa nde nitwa Mukeshimana uwo musore witwa nde yitwa Gasana Gasana uzi se na sekuru oya keretse mbibaririje Gasana ari kumubazaho umuntu atanyitayeho yego yaba se ati ni inzobe nziza ubwo si inzobe nziza ni siti inzobe nziza nk'iya Gasana ariko ni inzobe cyane cyane inzobe nziza ese ni inzobe itari igikara kandi idakabije ni inzobe ikeye yewe icyakora cyo ndumva uyu munsi ntacyo ndi bukumariye rwose ubuse nabona byicwe oya umva uzagaruka unzaniye umwirondoro we wose n'ifoto ye ndetse n'amafaranga igihumbi uzahita ubitunganya ni nkaho tuvugira ibyo zibagira ngo nzabitindamo nubwo nzaza ku cyumweru uzaze nzaza ejo bundi ku cyumweru ubwo nashaka ayo mafoto yego yego ngaho genda njye wabaje iwanjye kirazira simba herekeza uko bashobora kunyicira umuti ngaho wirirwe Ngi. Ayo ndiye yitwa ari ya rwose. Ariko se koko byabonaga ndi umupfumu koko. Yewe, ari yaje yigenza.
nabonye rumeze nk'ururose ako bari umupfumu koko n'ukuntu yahoze yisekesha aha nzabambarirwa ako sifoto ya Gasana nzayikura hehe Gasana we Gasana ibyo ugiye kunkoresha aha ariko kusigaye wivugisha uvuga Gasana aho n'ubuhoro da yego cyo mureseso karame uri ibyara na Gasana ntibyarangera ibikize muri anazagusaba yewe ntacyo arambwira ariko mbona bishoboka njyewe sunza abandi uzawa Rusizana ati murekezo ukomeza kunuka niyo byagenda bite sinajya kwa Rusizana aha ariko wajye uvuga muko nziga wajye uvuga uziga ko nziga iki aho kujya kwa Rusizana Gasana yadutwara twembi yego abakeba bavindi mwe ye byaba ari bibi yewe ngiye kukubwira ikintu ariko ntunseke oya baretse wenda ko nta kundi byagenda ubundi nanjye numva nkunda Gasana bitangaje ye nanjye ndabibona niko nta mafoto ye waba utunze kugira ngo se bigende byibuze nzajye mureba n'igihe azaba yarakwijyane yewe hari ayo aherutse kunyoherereza reka nzanure we afite we ngize imana ko reka nkurebeshe Eh, keretse umuti wabi aroho niba udakora ubu mureke isoni rero yagiye kwa Gasana ubu bariho baraseka basekerana naho njyewe ndaho gusa rwose ndabona aho bicaye mu birori bya mushiki wa Gasana Gasana we harya ngo nari kujyana na Mureke Yesoni ntibishoboka ntibishoboka rwose uretse nyine ko byahuriranye n'uko ngomba kujya kwa baroho ariko se koko buriya Gasana nzamubonara n'ukuntu mukunda n'ukuntu yantwayeho namupfiriye Gasana we uraho mukishe umugogo zanjye nishe kikuzanye nane iki gihe ushikwenda iki ariko wagiye ucisha make rwose si ibyo ufite mu ntoki n'ibiki yewe byari byawe uretse ndeba ko ndabona udahari rwose niba hari uwakuntu umyambwira vuba ko nihuta ariko ntukihuta mbonye reka ahubwo nicare ariko uricara kandi nkubwira ko nihuta uranera igihe ahubwo ihute genda ariko ubuntu uramenye uwo ndiwe nzi ko rero Rusizana nta kindi nawe ugahita wumbwira mbese yewe igihe ni igihe ntubizi se ubu ntureba ako kanenge kaza wagakuye he itonde se itonde nkwereke niko reba isa ndabona kubireba byatuma nibaheka ubwo ni ibicuruzwa bya magendo ubunza ngaho si mpamakeye yewe aha wibeshaho ushobora kuronkera ibyashara ntabwo ari hano pe ayo wampa yose natora yo nayo nifitiye yewe reka nigendere cyakora disi ako kandege niyo saha ndabikunze wabitwaye se aha ntiwabimpaye ngo mbigushikirize nindera he wa wundi nawe uzi wa wundi ukureba iteka ryose ahariho hose ijoro n'umunsi ni data mwahuye se kugira ngo wigeze munyereka se mukwereka kubera iki ariko se ngero nyereka kukanije na yasahara mbega ikanzu we nongere nirebere cyakora urantinza yewe reba harimo n'inkweto reba egoko mbega udukweto twiza we usanze nihuta mba ntwigeze oya ibi byose nakubwiye ko ari ibyawe ni ibyawe rwose nawe nande nawe nande no guhora ku mutima niba kurutishije abandi bose urashaka kuvuga nde Jewe Rusiza n'ugukunda. Yewe urakoze Rusiza. Unkoreye ibyo ntatekerezaga pe. Zarambe bike ngaruke tuvugane gatoya. Kuko mfite aho ngiye kandi sinshaka. Ibyo nta kibazo. Aho kiri ni hamwe gusa. Aze namara kumukubita kandi ikaza aho n'inkweto natumije nayo rero bimaze. Yeah, no.
aramutse yego ninde ninde suza umukesha imana ngwino ngwino tambuka rwose ngwino tambuka ekoyi uraho muraho neza avudere umuti wanyu utangira mu cyumba urumva mu cyumba no utangira kujya gukora neza ubwo no gutambuka icyara ku kigitanga ukicara neza kugira ngo tere ukuntu umuti tutegura neza tubone niko se ifoto yawe yizanye nayizanye ngiye ariko igira hino uko numva igira hino ariko hanyuma se mfara wazanye n'amafaranga igihumbi nayazanye ngane igihumbi umuti wanjye urimo usaba kubanza kunywa amacupa abiri ya byeri nkukora neza kubanza njye kureba n'izo byeri zindaje hako umuti wo mu cyumba gasa ntabyo utazankoresha koko ndagukunda ntacyo ntazakora ego mama rero noneho ni mu gitanda ra ndi ku gitanda se se ngo ntibyakwishyura oya da umuti rero ugiye kubona rwose se uriya musore washakaga warakubonaye henga nze mbanze ngo tumire kwizi byeri nakundi mbanda hasigaye bibe ngo umusore uramubona iyo nanywe ibyeri rero burya n'ibindi bihuga bikaze ahubwo mbanze nzimenemo irebe ngo ndabitunganya maze nkore ku giti gikonko buri mitima yakakaye pe iyo mitima yagize amatare ndayimana nanona ikusi wese ntunywa oya ntabwo ntunywa inzoga dore umuti wanjye buri nsaba kubanza kugutomera cyane niko niba wari kuwuhaho nawe cyo kumuta utakumva ese ugira ngo nigiye ngubu urimo kunywa yewe ndabona umwaka uko bidasanzwe iyo umuti wanjye wishimye iyo umuti wanjye wishimye wongeye kuwuha niko bigenda ngira cyaka cyane mba nashize wowe rwose ufite amahirwe atagira ukuntu angana iyo ngira ngo vuba gusa ngataha hakiri kare ubwo ndangije reka nze kibazo koko ariko kandi sindamenya neza ibyo ari byo koko niba iki se mwene ma yewe gasana yambwiye ko ashaka gusaba koko gusa kuki gusaba nde njyewe wowe gusa none wazo yaje kwemera yewe nzabanza kujya kubibwira iwacu yego n'ubundi nari narababwiye ko gasana ari inshuti nsumbya izindi ariko ntabwo narekereye erega burya baranabibonaga usengeye nzabuwande ko rusiza nawe ntakeneye no kongera kumubona hano ubwo rusizana nukomeza kumwanga umwangira ubusa twakwizera ko hazaza undi aha sha uri umushunganyi nzabona uwuhe muhungu se umeze nka gasana wawe gasana mwiza gasana ukeye gasana uberwa gasana useka neza ubundi ubwo ntagahuvura ariko sha gasana yewe reka byose burya ni amahirwe cyakora da kandi abahungu benshi wasanga ari ba gasana da reka si icyo di cyakora mwana wa mama ntugire ngo ngufite ishyari uretse ko gasana kubera kunyura kenshi aje hano nanjye nari naramwishyizemo wese ndetse yewe ntitwamupfa kandi yahisemo se twe twahisemo iyaba ari twe rero twari dufite uburenganzira bwo guhitamo wenda twari kumvikana nka guhari ngumekasha ubwo niko byagombaga kugenda rero nta kuntu ariko mbabajwe n'ikintu kimwe gusa ntigikize ko ndi umupfayongo ndi umupfayongo mubi gute se ninjye ubizi Mbese uraho muraho yego
Urabona twabishyira ryari urabona hazakenerwa iki mbese nawe urabizi mu bintu by'ubukwe ubwo mukesha imana nawe aranyunganira aha ubwo se urabona nafata ijambo bwa mbere nte mu bintu mfite mu ruhare rw'indorerezi yewe ntabwo ari urw'indorerezi oya si urw'indorerezi ahubwo ni urw'ingenzi none si ibirori bya Murekeye Isoni si ibyawe n'ubundi rwose kimwe nuko ibyawe byaba ari ibya Murekeye Isoni cyangwa se ni ibya ryari umure nawe bizaza Uva ko ibyaho bitazaza vuba da uriya mushyitsi wawe cita cyakikoragura ngo anusizane cyakikanuka vugura cyari ku nzabona ngeze uraho injira aho muri cyiza raho rusiza raho mukome yego na iraho ni yange yarade raho rusiza yange yarade kandi ni mukomere mukome yego ko reka nkwegere Uraseka ugasa n'umuseke weye. Urasa ariko. Ngamara. Uraho rusiza. Ndaho. Eh ndaho. Reka nze twicarane. Banza ubobere n'abandi. Oya reka nkwegere. Se wakwegereye gasa n'umugenzi wawe kuri mu biki. Reka da mugenzi wanje ni wowe. Wowe usa n'isimbi ryo kunyanja. Wowe usa n'inyange yera. Kizo wa jaje. Ariko eh. Ariko se ko numva amagambo yawe uvuga. Amagambo uvuga ko atavanguye. Eh uguma nageze mu nganzo y'urukundo rega. Eh namahoro oya namahoro ntayo amahoro naya gasana na Murekeye Isoni amahoro nayawe unzanyana ngo nkumarire iki sera eh ngo nikize ibyo nkubwiye mbwira numve kishima uri umwari wa rusarange ubarusha kunyura gusa n'inyange yera ati kize ubandi ukwiye ni wowe ushaka rwose yewe nakumvise ushatse wataha nkazagusubiza reka da ndajyana na gasana ko tutazanye se sha ndataha n'inyuma yawe nuniwe kusi ni jwaje nyuma yego nakare twanze kugusuzugura ariko twari mu magambo akomeye n'ukuri pe naje urushi waya komeje cyane waya hanitse niko sisi wese biteye uwe erega nta nundi wakumva iby'inyange n'izuba n'ukwezi ayo mbivuze gutyo iyi ni wowe mpamvuga ni wowe mpamvuga rwose ariko mukeshima ubwo mwarebye uko muduhakanya namwe mukakiha ntiwumva ariko ko turi kuderanja tuderanja abandi Nare cyo muherekeze asagaruka undi munsi. Eh ndabaretse. Ariko ubutaha ninza sinzi. Aragusa ndacha ariko. Reka ngende nzagaruka sana dare. Oya nakunda bihinduke. Bihinduke. Gasana naba ari kubanza kugenda nani waje imbere. Akongeye. Wewe urasigara ugira ute? Urasigara ugira ute? Ariko sha ndakubangamiye. Cyane uko kumva ngo mbanze ngende ndakubangamiye. Watinze kwibona rwose. Sitinze. Yewe ni tumurekeza se twese urasigara ugira uti urasigara arasigara wenyine ni sigara ku rugo ntabwo mu yamugeze ko munyeze kandi abayeze mu ragabo ya sharu siza reka ngiyende ku kugifuza genda genda kunjene wirirwa cyo koza Murekeye Isoni we ndabizi we arashinganye nyamara nange ndashinganye inzu nshinga se ariko se gasana tegereje kibuye ngaho ngende sha wirirwe turamuherekeje Wewe Twatinze twizere kutarambiwe natahe ubu ntakubisa kubona ndebana na Mukesha Imana gasa natandogoya n'ubunyamara ko mureba ku mutima wanjye ariko nawe Mukesha Imana erega ntiyabakwira Mukesha Imana ndabona arengera niwe urengera umuntu uramenya agaciro kanjye kukuri agaciro kawe ni rusizana yego mama rero ubwo agaciro kanjye ni wowe yego ariko Mukesha Imana komeza kujiringanya kunyemera ubuzu uriwo ndiwe mwoza imbere n'inyuma hasi no hejuru iburyo n'ibumoso kuri rusizana
Imiti nayitanze nayihaye aho hakurya n'aho hakuno y'amazi
urumva nayihaya abagore nayihaya abagabo nayihaya abana nayihaya amajija n'amakombe umvise ndakumva eh bibufindo kandi bashira gahinda ni jewe barohujya wumva ni jewe ni jewe umva rero ikibazo cyanje nakunze umukobwa ngiye byo nkora uri kaka rero yitwa nde yitwa Mukeshimana reka mbaze n'ikizi numva Mukeshimana Mukeshimana reka ndebe mu muti wanyu Mukeshimana Niko yi Niko ndakumva yitwa Mukeshimana Mukeshimana none se yitwa Gasana Gasana uramuzi ndamubona muti wanjye rwose reka ntegeze neza Mukeshima uyu muntu ntarwayera Mukeshima karame nibikira ngwikira sa nushaka yego ngo gasaka karame nungunda kuberiki nyese ko ngukunda gasa yego nibiki Mukeshima uri mubiki cyora bigenze bitera cyora afashwe n'iki se mwoka byarama wasanga ari marangi reka numve ko afite umuriro Kanumva ntawe usafite ntawe dashwi kumurakora ariko ngo gasanga nacyo ndagukunda gasa ego erega ni jewe wowe nde ni jewe mureke isoni urumva ese wuni yego ni jewe umuntu se gasa oya ntabwo ndi gasana ndi mureke isoni uranyumva nangize ngo ndi gasana yewe mana njye yish ndapfuye kwa
usinziriye se yego nende muraho ndovari rusizana komeza ni rusizana niwe koko mukomere rero muraho ndaho yego erega mfite umurwayi mfite umurwayi rwose ukesha imana ararwaye arwaye reka rwose yarembye byanyobeye ukesha imana arimo ufite ubutumwa none ngo ararwaye ndeka mucuti we ararwaye rwose byanyobeye wa muntu yarakize rero nabi rwose yarakize none yaramuntumyeho ariko se turashobora kuvugana yewe ameze nabi simbizi mu kanya nari muri iruhande ariko numva agatesha guzwa rwose reka tujye kureba wenda nidusanga bikomeye tumujyane kwa muganga ngaho njira mu cyumba nawe wihereje ijisho rwose nayobewe gasa waje gasa waje kamunyeganyereza ndi gasa mama gara ni gasa nakuvuga nkawe oya rusizana ni mucuti wawe unekeso ni wowe ninde ni rusizana ni mucuti wawe yarabaze kunywa we yapfuye ariko mu mukabyara mu bibintu ndabyifata mone koko ngo gasana mana yanjye we ibi ni biki koko reka rusiza reka mfe kumuzana ya maso tubwe ko yakora ipfa kumuzanira rewe ndatubwe ko yahembuka asinziriye da genda mukesha imana apfiriye gasana koko ariko se azamwambura mwene nyina ariko se yewe n'igiti cy'abaruha dusaba twamukundiye habungize amahirwe muri kiso narasohotse ni umwanya wo kwiha umwenda wawe mukesha imana reka ntwari n'umupira uri hafi ndawuzinga ngo ushyire hano imbere y'ishati ye ngenze ikoti ndabona ari ibyo ni ibi rwose ndumva nta muntu urankeka Ndiye ndagize ngo mwageza aho muravugana. Tuvuga niki? Ndiye kuvuka. Yewe agomba kuba arwaye bikomeye rwose. Ndiye bikomeye arwaye se arwaye iki ko arwaye iyo yishye. Oya ntuka. Kasavuga gasana gusa hantu kuvuga ko barusizana nabandi batabaho. Oya n'ugutesha guzwa nibyo burwaye rwose. Nibyo burwaye ntiwa. Ko ntari gase. Kasana aragira hana rakira. Oya ahubwo reka tumujyane kwa muganga. Umutisiga niko. Tumujyane kwa muganga rwose. Umutisiga sana se? Oya we, oya rwose we umutisiga. Ahubwo wirirwe. Wirirwe nzaba nga nyamara ubwo wasanga dukina mu bikomeye untanya umuntu w'indembe ko kuragiye ubazanye wa mwenda nguye nawuzanye n'amafaranga none yazanye ibihumbi cumi na bitanu Noyo na bitanu by'ubucuti. Harya ngo umukobwa yitwa nde? Yitwa Mukesha Imana. Uwanshavuze ariko akaba yikunda undi muhungu. Reka nze muguhe ntara mu byayi mu gutsendere. Koko se? Uracyashidikanya? Ngabitegure. Umuti wanjye rero uraje. Ugiye gukora? Banzu mpaye amafaranga gira vuba n'amafaranga gira vuba enda ngaye note dushya bene utungu utumuti wanjye uratwijimye maze mu ukora ukivayo ngaho uzana n'uwo mupeya gira vuba uzane ngaho ugarara neza wemye nuko se nuko uyu mwenda rero ndagenda nko gukubita umubiri wose ubwo ngubwo ni nk'aho Mukesha Imana yaba ari kuguhungura wumvise nawe uzajya uvuga ngo Mukesha Imana hunguru wawe nibyo gusa wumvise nibyo gusa ibindi nabyo urabibona ngaho ngiye gutangira uko nshobora kubizi murabizi natangiye Mukesha Imana hunguru wawe bivuge bivuge Mukesha Imana hunguru wawe na hano hagati y'amaguru yose ngaho niwe wazakunda gukora wumvise ahubwo bivuga inshuro eshanu Mukesha Imana hunguru wawe urengejeho ubwo nubwo muntu ugendesha aguru kamwe ukazenguruka ngaho tujya vuba Mukesha Imana hunguru wawe umuti wanjye ugomba gukora ntugomba kwica umva birangiye ariko rero ndabona
ahasigaye ngo kugenda ukazamusubiza uyu mupira wamise uyu mupira uzamusubiza yakira uyu musubiza ngo ngugo biratunganye meze neza eh eh yeye numva nashize nashize reka nze ngebe neza neza murakoze butinze gucya ngo agereye ngo ugereye gusa azakwakira n'urugwiro rudasanzwe uyu muti wakoze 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 murakoze rwose murakoze ah nasize n'imvune yewe reka nibwo tumerera ibyerwa ariko ye ndabariye nibagende bo karindagira ngo imiti kwabaho umuti w'inzoka akabaho umuti w'iseru n'amaseke wabonye umuti w'urukunda bapfa kutazandahura gusa kandi se ko yanteye mu ibanga hari ubikeza muhona cyangwa tubona aho guhangarira cya gikombwa Murekeso uzi ko maze iminsi nshaka umupira wanjye w'imbeho nkawubura wawubuze se kuva ryari nyuma y'igihe nari ndwaye nyuma y'igihe wari urwaye ariko burya irya ndwara yawe yari iyihe mu by'ukuri reka ndeka yewe nanjye sinyizi yewe indwara ziba nyinshi nukuri pe naho umupira wawe keretse niba ari rusizana wutwaye ubwo nari mu gusiza iruhande rusizana se yatwara kugira ati ndeka rwose nanjye ni ugukeka simbizi cyokora nabonye asohoka ameze nk'uwashyize ikintu mu nda imbere y'imyenda koko rusizana rwose erega n'ubundi ubanza azanyica oya ntabwo rusizana rwose ibyo yabikora aha sindi yewe ariko nawe waramuruhije yewe waramwumagaje nyamara nje mbona rusizana ari umugabo afite n'amafaranga ntacyabuze aho usabye kangahe se ngo twiguranire aha ese ubwo ubundi urumva uzakomeza gucumbika hano wenyine nimara kwigendera nanjye simbizi rubyaranyobe kandi umenye neza ku kibazo cy'abagabo kiriho muri iki gihe cyane cyane ku mukobwa wihaye ibyo kubenga nka abagabo babariho aha nakaze kawe da naho kubyerekeye rusizana rero koko hano yarahasiragiye yego se ntuzi ko nashaka nanjye mushaka nanjye wanshaka tanshaka yewe nuko uwo wifuza wenda yagezeho nawe aragushaka uretse ko umutima nama we wamubujije kujarajara byatera abavandimwe kugirana ibibazo aha n'ubundi guhitamo bimara ipfa nyamara rusizana ni umugabo urabeshyera ubusa ni umugabo rwose sinzi icyo umwangira ese wari uzi ko ngo yatumije imodoka nshya vuba aha koko se igitonore yakasha cyane reka n'ubundi yabimenya burya ahashwe niyo cyakaka kiraho cy'igitonore rwose reka n'ubundi none se ko gasana byarangiye n'ubundi nayo imaze iminsi ibitekerezaho ariko se ngeze aho nkemera rusizana kandi wenda nawe yarisubiyeho aka kanya ntibishoboka ntibishoboka aragukunda rwose yewe simbizi aragukunda nibyo namukoreye uwo nawe usuzuguraga aragukunda cyane ntabwo yakwisubiraho iyo modoka ni iyande uwo ni nduje hano reka ndebe ni rusizana nayo modoka yeshya akazi yaraje nicyo nicyo muraho yego muraho rusiza yego ukomeye cyane muraho cyane muraho neza mu gishima naho rusiza iyo modoka ni yawe ni yanjye irebere nawe icyo gitondo icyo nazaguhanikira akamodoka keza kandi ariko yewe urasetsa koko amahoro se rusiza amahoro yari amahoro buhoro yaba byari bikomereje nka yari amahoro none se yarabura iki yarabura iki ndabona ukeye bitangaje n'ubundi niko nsanzwe da erega isura barayisiga hari akari mu nda no ku mutima ushatse kuvuga iki kuki mutabyumva reka dusobanurire da indyo nziza itera umubiri kuyaga umutima ukeye nawe ugatera abantu guseka akagira ubwiza busesuye oya byo koko da nibyo koko burya rusizana azi byinshi ye ndetse no kunyiza cyane iyo ntengera ishuri imwe wari kureba oya nayo wize arahagije gusa ndabona mukesha imana ndeba neza cyane ubanza areba nibyo ntekereza yego niko asanzwe no kubeza kureba arabivuga ndabivuga kandi oya ni ukuvuga rusiza nta kibazo rwose ndabivuga kandi ariko kuvugira mu miganira ariko imigani ndavugiye ukuntu muri hano icy'ingenzi urakiwe mu gishima aha ikikugenza ese ubundi ko watinze kugaruka kureba ko nakize icyo naratinze ariko noneho ndaje uzi ko utaraza aho mba na rimwe ni ukubirya gusa urase warahanyeretse tugende tugende rwose ivatiri iri hanze nzaza ubundi wampishiye
naguhishe kuva ngikubona ahubwo ibyumba biruzuye singe bona aho ryama ye mukeshiba no kugenda rwose umwana wanda akabona aho ryama ariko ye nyuma y'ibyo muri bibiri uzagarake kureba igisubizo koma icyo gihe cyose Rusiza, uzi ko twakomeje kukuganiriza tukamenya ko dufite byeri? Reka nze nkurebera akabyeri wawe. Rusiza, uzi ko waguze akamodoka keza? Waruze? Reka nze nkurebere, narushyize mu kabati. Mukesha Imana arahindutse pe. Umupira we nazanye hano mu isakoshi, aho ubonye byose byahinduka. Yakeka ko ndi umurozi mubi aba nzamusubiza mu bundi buryo ariko se cyaba ari igiti cyabaruha niko cyaba ari igiti cyabaruha gikoze ishyangwa nuko namwihase barakarutse rusiza muntu wawe ndamugarushye nibyo ni byiza rwose ariko urashinyaguriye namuhabwa nande erega umuntu niwe witanga akiha n'uwo ashaka None se wategereje iki kugira ngo ngiye niko ntawe ubona icyo adasabye da usaba kandi uzarahabwa rwose cyasaba koko nta yindi mpamvu ndumva narakuze uko nshoboye niko naba nari inkuru nziza cyangwa udasezera ku rugamba aho imero byiza bateranye aho baruta nka mwigoma nka mutahana amatama meza y'iwacu mukeshe yamuremye neza ariko ye utahanye inkuru nziza rwose ibyo se koko Kisima, nibyo, usize, urebe koko, ubwo urebe, ubwo ni ubukwe umunsi umwe na Gasana, nta kibazo rwose. Nshimire byimazeyo wowe wakoze subscribe kuri YouTube channel bishya byiza niba ukunze inkuru tukugezaho ibiganiro by'ubwenge ikinamico inkuru zigiye zitandukanye nta kindi kintu usabwa no gukora ku ijambo ryanditseho subscribe ugakora no ku nkuru like na share ugatanga n'igitekerezo